again. Jewe kamani zamani shize maze kumvicha amategeko asegeka abashyizwe yanjye nemeye ntaga hatukowe izere imana yije mbere umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya repubulika y'u Rwanda Masebya Abdulatif maze kumva icyo amategeko asaba abashinganye serio kuko ni ibintu bikomeye ngahutangira vuba yewe Masebya Abdulatif maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye na gahato ko Mukamana Fidausi ambera umugore tukazabana uko twabyiyemeje maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntaga hatoko wowe uri kubona Joseline.